ikindi kirimo gishya nuko imitwe cyangwa se za units zigize ingabo z'u Rwanda ingano cyangwa se size y'imitwe y'ingabo yagiye yiyongera ijambo ingabo niba bishoboka tujye turyongera igihe tujye kuvuga n'inkera gutabara nashatse mu mutwe w'ingabo marini irwana amazi scope yo kubungabunga umutekano binoze mu ngeri zose nako ba speaker najya ngombaze umutwe w'ingabo wa marini niba nawo utajya mu itegeko ndabashimenya ko ba speaker aho twabonye yuko abagaba b'ingabo ya RCDS ndetse n'uyoboye zo ku butaka n'izo mu kirere bose bahawe abungiriza nibaza niba byatewe n'iki muri iki gihe ni impamvu yuko ingabo zabaye nyinshi cyangwa inshingano zabaye nyinshi ejo bundi mukuru w'igihugu twifukije ku munsi w'abagore ku burenganzira bw'umugore ntabwo ari ukubumuha ahubwo arabusanganywe mu gisirikare bakora byinshi bibaheza agenda ariko hari ikintu kimwe batari banoza cyangwa nyakwa minisitiri atubwira ingamba bagifiteho urwitwazo ibindi bisobanuro bibabuza murebe ukuntu mubikuraho hazamo no kubapinga kandi ntabwo bikwiye so muri iminsi rero twongeyemo ko hagiye kubaho bita young reservist aribo twanatangiye no kubatoza uburyo tuzadufite aba umuntu ushobora kuzamuka muri kariyeri ya gisirikare ari muri reserve n'impine iri ya mangazini twita a force yaba inogejwe igahuzwa ku buryo ijambo Rwanda rizamo ijambo Rwanda nabonye iyo hari rifasha abakoresha izo serivisi abari muri transport cyangwa se nibindi muri za kayo handitse ho Rwanda NSS nayo n'ugwego rw'umutekano umutekano daso nabo bashinzwe umutekano n'abakozi ba leta mu karere kuki muri abavugwa hano tudashyiramo NSS daso wenda n'abandi bashoboka mu gihe twabyise inzego zirinda igihugu n'umutekano babyita armed force shop numushinga w'itegeko rigenga ingabo z'u Rwanda banya kubaho nk'uko mubizi ingabo z'u Rwanda ziba ziraje ushinga no gukomeza gushimangira ingamba zishingiye ku ntego zahawe ndetse n'icyerekezo cyazo zirushaho kubaka igisirikare cy'umwuga hagamije kandi no guhangana cyangwa kumenya kugendana n'imihindagurikire y'imiterere y'umutekano ku isi muri rusange ndetse no mu karere duherereyemo by'umwihariko ni muri urwo rwego mu minsi yashize ingabo z'u Rwanda RDF bavuguruye imiterere y'inzego z'ubuyobozi zayo mu ndimi z'amahanga bita establishment and organizational structure hagamijwe kugira ngo hanozwe imiyoborere yazo kugira ngo zirusheho gusohoza neza inshingano zahawe muri ayo mavugurura byatumye hari byinshi bihinduka mu itegeko twari dusanganywe iby'ingenzi bikaba ari ibi bikurikira ndahera ku nyito inyito y'itegeko ubwayo yarahindutse ariko byo twabigiriwe n'inama amwo inama n'abandika amategeko itegeko twari dusanganywe ryavugaga itegeko rigenga imiterere inshingano imitunganyirize y'ingabo z'u Rwanda so batubwira ko imyandiko imyandikire mishya yaba myiza ari uko twashyiraho itegeko rigenga ingabo z'u Rwanda ikindi cya kabiri cyajemo gishya kitari gisanzwemo nuko nk'uko musanzwe mubizi dufite ingabo z'u Rwanda zigizwe na n'ibyiciro bitatu magambo y'icyongereza service ni ukuvuga ingabo zirwanira ku butaka zirwanira mu kirere n'izirwanira n'ingabo z'inkeragutabara ubu rero hakaba hariyongereyemo icyiciro gishyashya cy'ingabo zishinzwe irebana n'ubuzima mu cyongereza military health service ubwo hajyaho n'umuyobozi azakazajyaho n'umuyobozi wazo hanyuma ndetse n'inshingano z'urwo rwego ikindi gishya cyajemo ni uko hagiyeho umugaba mukuru wungirije depute CDS twari dusanzwe tutamufite ariko ku
kuri za service naho hagiyeho abagaba bakuriye service bungirije kuvuga azajyaho umuyobozi chief of staff w'ingabo z'u Rwanda ku butaka wungirije uwizi Rwanda mu kirere wungirije w'inkera gutabara wungirije ndetse na nushinzwe iby'ubuzima wungirije navuga ko w'inkera gutabara ndetse n'ingabo z'u Rwanda mu kirere bo bari basanzwe abafite abungirije ikindi cyabayeho nuko hari ishami rishinzwe ubanyi n'ubufatanye mpuzamahanga mu bya gisirikare ryabaga muri RDF rikaba ryarimuriwe muri Minisiteri y'Ingabo hanyuma habayeho no kongera gusobanura neza inzego ziyoborwa directly cyangwa se mu buryo butaziguye cyangwa se zireportinga mu buryo butaziguye kwa ministry n'izireportinga kwa CDS ibyo nabyo birasobanuyemo ikindi kirimo gishya nuko imitwe cyangwa se za units zigize ingabo z'u Rwanda zagiye kubera bimwe n'abasobanuriye bijyanye n'uko inshingano zo kubungabunga umutekano binagenaye n'ibigaragara ku isi yose cyangwa mu karere ndetse no mu gihugu cyacu ingano cyangwa se size y'imitwe y'ingabo yagiye yiyongera na bankurugero twari dufite iyo bitaga engineering brigade ni ukuvuga abangaba bashinzwe ibijyanye no kubaka ndetse no gufasha ingabo kugenda aho bagiye mu bikorwa byabo cyangwa se kubuza umwanzi kwihuta mu gihe bibaye ngombwa ubu yahindutse engineering command bano ba polisi ba gisirikare mujya mubona military police regiment nayo yarakuze igera ku rwego rwa brigade n'izindi nka bashinzwe itumanaho nabo bavuye kuri regiment bagera kuri brigade utyo nagera mu mbereje ko hagiye haba byinshi byahindutse ariko hari umuntanze mwingero nkeye ikindi nuko mu gihe twavuguraga itegeko byagaragaye ko hari inshingano hari itegeko ingingo zari ziri mu itegeko nshinga ririya twari dufite rya 2015 byagaragazaga zimwe mu nshingano zirimo kugabanya cyangwa se demobilization mobilization igihe habaye impamvu zihutwa zituma twongera ingabo kwirukana abasirikare ku mpamvu zinyuranye z'imyitwarire mibi cyangwa se bakoze amakosa ndetse no kuba bagusezerera kubera impamvu z'uburwayi icyo iyo ngingo ntabwo yagarutsemo mu itegeko nshinga rishyashya kandi dusanga ari ibintu byari bikeneye ko byagaragara mu itegeko ibyo nabyo rero twabishakiye aho bijya bimwe bijya mu itegeko ibindi bikaba bizagaragara muri stati yihariye igenga ingabo z'u Rwanda ikindi cyajemo nuko no mu myandikire muri itegeko twari dusanganywe wasangaga harimo amakosa hari hagiye handitse Rwanda Defense Forces kandi inyito nyakuri ari Rwanda Defense Force ntabwo RDF ari forces nyinshi it is one force icyo nacyo cyarakosowe harimo ingingo nyinshi cyane zinyuranye zigiye zirimo zanditse gutyo Rwanda Defense Forces ikindi rero gisanzwe nako cyagiyemo nuko hagiye habaho ubugororangingo mu myandikire kugira ngo ingingo zinyuranye zigende zirushaho kumvikana yavuze kandi igitekerezo cy'uko dukwiriye kujya twongeraho ingabo z'inkera gutabara nanjye ndumva hari igihe abantu batekereza ko inkera gutabara ari abantu badafite agatege banigikaye so ntabwo ariko bimeze kuko ubungubu abantu bajyaga babona mu itegeko dufite rivuga ko iyo ushoje akazi kawe ka gisirikare kuba ubaye retired imyaka itanu ikurikiyeho ujya muri mu nkera gutabara so bishobora kuvugururwa rimwe so muri iyi minsi rero twongeyemo ko hagiye kubaho bita young reservist aribo twanatangiye no kubatoza ku buryo tuzaba dufite umuntu ushobora kuzamuka muri kariyeri ya gisirikare ari muri reserve
akiri mutoya bidasabye ko agomba kubanza kuritarenga kugira ngo ajye muri reserve. So nkaba rero koko nshyigikiye iri jambo ry'uko yakongerwa ingabo z'intera gutabara, ntacyo byaba bitwaye, ariko kandi abantu bakanumva ko atari ingabo zashyizemo intege, ahubwo ari ingabo nk'izindi ngabo kuko turanazitabaza bibaye ngombwa, dushaka kumuhamagara ko tuba ashaka kugaruka mu kazi bibaye ngombwa. Ariko rero numva ko dufite niyo gahunda yo kugira ngo hajyemo abakiri batoya kugira ngo bashobore kuzamo batufashe muri babe reserve y'ingabo z'igihugu. Honorable Musorini, ibyiciro by'ingabo bo twadusanganywe bitatu, zirwanira ku butaka, zirwanira mu kirere n'ingabo z'inkeragutabara. Twongeyeho icyiciro cy'ingabo zishinzwe iby'ubuzima. So umutwe w'ingabo za marine rero ntabwo wo ari icyiciro cy'ingabo, kubera ko buriya marine ibarirwa mu ngabo zirwanira ku butaka. Twebwe mu bihugu bifite inyanja nibyo bigira izo bita navy. Navy ni ingabo zirwanira mu mazi. Saha yacu rero ntabwo ari amazi, umuntu yahita amazi matoya mu gihugu imbere, actually bayita mu Cyongereza inland waters. Ayo rero ntabwo asaba navy, asaba marine. Zo marine rero iyo marine force iba iri mu cyiciro cy'ingabo zirwanira ku butaka, niho ibarirwa. Yego. So ubwo rero niyo mpamvu mwumva tutaragira kere ku munsi nanjye mbona umugabane wa Afurika ari ahantu uzabanyuka munsi twakoze ku nyanja, abazaba ariho icyo gihe bazahita bashyiraho icyiciro cy'ingabo zirwanira mu mazi. Yego. So hanyuma honorable Ntezimana yabajije niba kuba hagenda hajyaho abungirije impamvu bitera nimba ari ingabo ziyongereye cyangwa se ari iyindi mpamvu, ndetse aranavuga ati na medical health service igiyeho ubu ngubu nayo igira uwungirije. Nk'uko nabikomojeho bijyanye n'inshingano ingabo zifite cyangwa zigenda zigira kandi bikanajyana n'imiterere y'umutekano ku isi yose ndetse no mu karere, byabaye ngombwa ko habaho amavugurura agamije kubaka igisirikare gikomeye gishingiye ku bunyamwuga. Murabibona ko tugira ahantu henshi ingabo z'u Rwanda zijya, haba muri peacekeeping mu byo kubungabunga amahoro, turi za Sudani, turi Central Africa, haba ndetse n'ubufatanye hagati y'ibihugu bilateral arrangement, turi muri Mozambique, tukaba no muri Central Africa, noneho na hano mu gihugu kurinda umutekano w'igihugu no kujya mu bindi bikorwa mwavuze byose biradusaba ko no kureba imbere. Ntabwo igisirikare twubaka ari igisirikare cy'uyu munsi, turubaka igisirikare cy'igihe kirekire. Nicyo cyatumye tutekereza ngo ariko CDS agize umwungiriza, igihe adahari akaba ha komande ntihagarare, amikibo busafa agize umwungiriza, gutyo nabo n'izi nzego zindi, tukaba twumva ko dufite komande itajegajega. No kwiyongera birumvikana, ntabwo mvuga ingabo zabaye nyinshi, ariko no bwiyongere haba mu mikorere, mu myigire no mu bikoresho, byabaye ngombwa ko numvaga mbabwira icyari regiment kibaye brigade icyari. So nuvuga ngo uko bigenda bikura haba hajyamo umubare w'abantu, ariko hajyamo n'ibikoresho bijyanye n'igihe, bituma bisaba ko twongera n'uburyo biyoborwa kugira ngo habe ubuyobozi buhamye. Niyo mpamvu hagiye hajyaho aba ba deputies kugira ngo kandi twe ntabwo nuko nababwiraga ntabwo tubikorera uyu munsi, turabikora no mu gihe kiri imbere kugira ngo kizakomeze kibe cyubakitse. Muri make nyakubahwa president, banyakubahwa vice president, banyakubahwa ba depute, ibyo nibyo bikubiye mu mushinga w'itegeko tubazaniye uyu munsi, tukaba tubasaba ko mwawemeza. Murakoze.